Igihe natangiriye gukunda umuziki nifite imyaka 9, numva binjemo ndabikunda cyane. Abana banjye ni 12. Umuhererezi ni konsole. Natangiye gucuranga ntira gitari, bise ababyeyi banjye azanyeze nk'abereka. Hanyuma mbona umwana wanjye atabonye gitari mbona ko bibabaje. Nagurishije inka yanjye nyamugurira gitari kugira ngo umwana aze kubabara. Abantu b'inangaha umva gucuranga kwanjye bidasanzwe, mbese baragucuranga kundi umukobwa. Yarayicuranga ugasanga akajya mu rusengero, nuko ubwo ngubwo kandi nawe yaba yizanyeho yatambukaga, ahubwo baratangira bavuga ngo gitari ngo gitari aratambuka. Baba batangaye, ariko ubu ngubu bamaze kubimenyera. Nyine yaba ari kuri dorotoire ugasanga ari gucuranga gitari, tugenda tumenyana gutyo. Ahubwo nabaguha mu rugo gusa iwacu, nkamenya gukora imirimo y'imuhira gusa, nkamenya abana babo. Ababyeyi banjye bagerageza kumfasha mu buryo bashoboye, kubera ko turi umuryango udakize. Noneho umuntu rero akifuriza abana be kugira ngo bazashobore gukora muri iki gihe turi kwerekezamo, kuko ari uko bajijwe. Ntabwo nashaka kujya mu mwana abe aho ngaho ngo ni uko ari igitsina kobwa. Umuziki nkukundira ko nduhura mu mutwe, nk'iyo mbabaye mfite gitari nkacuranga nkumva ndishimye bikarangira. Kandi umuziki nawo utuma nduhuka mu mutwe. Njye ko mbona ejo hazaza h'umugore n'umukobwa ari heza cyane. Impamvu ituma mbihamya neza, abakobwa natwe usigaye ubona ko dufite ijambo, haba mu miyoborere binongeye kandi na konsomo atanga urugero rwiza rwose ku bakobwa. Arakadutera tumufata nk'umuntu w'umustari. Umva nazacuranga iteka ryose. Igihe kijya kigera ngo nifuze kuba naba umuhungu, numva ukundi binshimishije.